Kameramani, hoya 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 hoya, sister, se waretse umujinya mwinshi ukambwira? Ase wambara ukambwira? Reba umutipe nk'uyu nguyu mwiza arapfukamye kweri. Ase ubwo ngubwo watubwira ukuntu ibintu byagenze? Ese byagenze? Mujyane hawe amakuru ko hano mwatumbanye. Oya, ariko sha muto, oya oya oya, sister, oya sister, kamera, kameramani wanjye, amazi. Nasohoke, nasohoke. Ase sister, ko ufite umujinya, amazi? Nasohokane biriya. Baby, byagenze bite? Rate munyibwirire. Ese sister, watuje man? Ntabwo nari nzi ko uri Watuje? ugeze aha ngaha wowe. Indayana. Wowe. Ese ko baduhaye amakuru ngo muravukana? Bitwe yarabizi ko nguruka. Ese ko bavuze ngo ni mumeze mute? Nk'uko bisanzwe n'umukobwa wanyu Mutoni Diane, imihanda yanyereye. Kamerama, urambona ute? Noneho niyifubitse, ariko hagati aho ndwaye amaso da. Aka ngaka nako ko ntabwo ari akantu k'agatwiko. Ni ukuvuga ngo rero reka dutangire dusuhuza abantu mwese mudukunda kandi muba mwadukurikiranye kwa Mugisha TV Show. Ndasuhuza aba diaspora, ndasuhuza abantu bose bari mu gihugu hirya no hino. Turabasuhuza tubibutsa gukora subscribe, comment and share. Ya kare kanjabutse. Ni ukuvuga ngo rero noneho uyu munsi ibintu ni wane. Hari umuntu waduhaye amakuru, aratubwira ngo hari ahantu abantu bateje induru, barimo bararwana bapfa umusore, kandi ni abantu b'abantu ngo b'abavandimwe. Niyo mpamvu mubona turi ahantu bita mu Gasyata. Ariko si waje imbere ya kamera wenda n'abantu bakakumva nyine, batagira ngo ni amakuru y'igihuha. Wapi, ntabwo naza, naba ni Kubera iki se udashaka kuza imbere ya kamera, ko nta kintu bitwaye gutanga amakuru? Niteranyije n'abavandimwe n'abantu. None ni abantu b'inshuti zawe ba hafi mu muryango? Nabibonye kuri YouTube, ndavuga ngo ni abavandimwe, naba niteranyije nabo. Mbese nyine wabibonye kuri YouTube, wabonyeho ibikinyiro? Ese wowe uri kujya cyane imbere, inyuma ya kamera? Waje imbere n'abantu bakakubona kwera? Wapi, ntabwo bikunda. Nese nga ntacyo wa mugani wa kameramani, turangire utubwire uti igipangu ni iki? Kuba twageze mu Gasyata ho turahari, ntabwo ibyo tubigarukaho. Twanagushimiye cyane kabisa. Nimunshyire imbere ya kamera kandi. Ntabwo tugushyiraho, ntabyo tuvuga. Nese twebwe turaziranye? Ntabyo tuvuga. Mumanuke agapangu k'umutuku muri bubone, niko muri bite bwinjira, niho baba. Ako se amakuru duhaye urayizeye neza? Ni hari abantu bashungereye. Banyarwanda, banyarwandakazi, banyamahanga mwese, ubu tugiye kureba koko amakuru baduhaye. Turabona hari abantu benshi bashungereye, hari n'ababyeyi hafi aho, ndabona n'utwana. Reka turebe amakuru. Kamerama, igera hino, banguka, ko numva se nta nduru irimo. Amakuru urayizeye neza? Barimo? Urabona batwimye karibu. Kamerama, banguka, banguka. Ariko si undi. Mwiriwe, mwiriwe, mwiriwe. Ibyo umuntu. Mwiriwe ba, mwiriwe. Ngenze n'iwacu ngoma. Njyewe ubu none harakubwiye ngo Mwiriwe, mwiriwe. Hanyuma njyewe nzara nambaye ibyo. Meze bite, mensiye? We ndimo ndabaza. Siko hano mbona hari induru nyinshi cyane, byagenze bite? Bimeze bite? Nyine wowe urashaka. Amakuru yanyu, nje kubasuhuza. Wowe ntacyo ushinzwe. Wowe genda gake. None se nje kubasuhuza, ndabona muri gutongana, bimeze bite? Mister, ko bagufata mu ijosi, byagenze bite? Genda shika ku ijosi. Habaye iki kiri gutuma ufata? Byatangiye gute se? Byagenze bite ko muri gutongana? Musigaye mupanga. Uri kubaza iki? Ibyo birakureba. Ndi kubaza icyabaye hano. Ndabona abaturanyi banyu bashungereye. Kamerama, mwereke ko n'abaturanyi bashungereye, ko ndabona n'inyuma hari abantu benshi. Umva nkubwire. Ase ndekura, ndekura we, nta n'isoni. Usanze hari Banyarwanda, banyarwandakazi, nk'uko mubibona mwese ari hahiye. Bigoye ngo bashaka kumenya. Se byagenze gute se ko mbona warakaye? Njye ndi umunyamakuru, ndi umunyamakuru. Abantu bazica ndetse tudafite amakuru. Oya, mutubwire. Ese mister, waretse kunsohora ukatubwira ukuntu inkuru zagenze? Urashaka ninde? Ko mbona abagore benda uguhamagaye kukwica hano? Mister, ko mbona abagore bagiye kukwica, mwambaye inkuru. Ase mwambaye inkuru? Kameramani, wazanye kamera hano hafi? Akuse mwaretse Sohora. nyirebera. Abaziki hano. Nyine habaye iki? Njye ndi kumva abantu batonganye, abantu batonganye, kandi kamerama, yinjira, injira, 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 dufate inkuru. Ebe ereka abakunzi bacu ukuntu dukubitwa hejuru y'inkuru. Baricanye. Ubu aho bigeze mureka atareba aho bigeze. Byagenze gute? Byagenze gute? Ataza si ubundi mwari muri mu biki? Winyifashisha, mwari muri mu biki? Oya, mutubwire. Wowe utongera kumpanga. Ese simbona yambaye neza, yambaye n'umupira? Ese ko Uri kumushinja? Gusa. None noneho nambaye igitenge n'umupira isanga. Ese ubundi byagenze gute, bro? Mani mwambaye ubu ese mesi wowe, reka twivuganire, reka twivuganire. Byagenze bite? Barangije, ntabwo ndi busohoke inkuru nyibone. Cameraman, ibyo bintu bibaze. Oya, byagenze gute? Sinjye wari uzi ko kumva, baby, please. Ntabwo ndi bugere. Baby, please, Tony. Murambwira uko byatangiye. Baby. Ntaho njye. Watuje se? Byagenze Njye nari nje kukureba, sibyo? Ese mesi, byagenze gute ko mbona bari Nuburetse kugukubita? gabanya umujinya mwinshi cyane. Ntaho njya ye, ntaho njya, ntaho njya. Urampa inkuru. Waretse nkagusubiza usaze nari Ese bimeze bite? Usigaye uza Oya, ah, baby. yambaye. Ese ubundi byagenze gute? Gabanya umujinya, baby. Suze usanze. Se umukobwa yabaye iki? Hari icyadanje. Munsobanurire muri make, byagenze gute? Oya. Nese si iwacu, ariko se mbone muhohotera umuntu? Baranyishe. Urasohoka cyane. Oya. Baranyishe. Genda umunyamakuru, ntaho ndababwiye ngo ntaho ujya. Sita cameraman, banguka, banguka, baranyishe, baranyishe. Nyambara byora cameraman. Ako se ubwo wumva ni ngombwa muhutire cameraman? Hoya, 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 sister, se waretse umujinya mwinshi ukambwira? Baby, genda pfukama. Ase wambara ari ukambwira. Reba umutipe nk'uyu nguyu mwiza arapfukamye kwera. Ase ubwo wumva watubwira ukuntu ibintu byagenze? Ese byagenze mu njyana hawe amakuru ko hano mwatumbaye? Umva nyine ngo Oya, ariko sha mutaya, oya, oya, sister, oya, sister, kamera yo, cameraman wanjye, amazi. Nasohoke, nasohoke. Ase sister, ko ufite umujinya, amazi? Nasohokane biriya. Baby, byagenze bite? Rate munyibwirire. Ese sister, watuje man? Ntabwo nari nzi kuri Watuje? ugeze aha ngaho wowe. Indayambi. Wowe. Ese ko baduhaye amakuru ngo muravukana? Mitwe yarabizi ko nguruka. Bavuze ngo ni cameraman. Aka kana wakabonye neza, abavandimwe baricanye bazira umugabo. Umva nkubwire. Bapfuye umugabo. Ah, we. Umva nkubwire. Ese sister, ugize ubwoba? Oya, ugize ubwoba? Sister, ugize ubwoba se? Ase mwana, ugize ubwoba? We nino ndaya mwese. Ndakwinginze, mbabarira. Ase wakumvishije umusheri wawe? Ese abantu b'abavandimwe nuko mutongana? Reba nk'amabati yaragukaze. Nese basi nawe uramushaka? Ngo mukoreshe iki? Nkawe. Ako siko ari ryari gukubita, ngewe nahawe amakuru. Wowe n'ubugiye. Ase mwambwiye uko byagenze? Ubu bantu bazicane hejuru yo kudatanga amakuru. Kamera, uri kubibona bazibereho. Nagushora. Ase sister, kuri mwiza, bimeze bite mwa? Umva nawe n'uburezi. Nyine mugihe wenyine amakuru wari wishe umuvandimwe wawe. Ase ubu muri gupfa umugabo gusa ma? Musohokana cya gikamera. Sister man, mbabara. Ase wampaye amakuru? Itonde. Kubona umwana ubyaye akwita indaya. Hano hashaka amakuru yo Jewe ndagusaba amakuru basi mwibwire. Sister, ngenda byumva wanaraka, wababaye sibyo? Wababaye? Umva, baby. Sister wanjye, wababara ukambwira Niba ukuntu byagenze. unkunda, mbabarira unyumve. Wambwiye ukuntu byagenze. Niba unkunda, mbabarira unyumve. Ese nimba ukunda. Wawe iki gituma wisaza? Ase ubundi asanze mukora ibi man? Bro, wanyibwire, wanyihereye inkuru. Usanze tudahagaze Ese hariya. kumva uruvuga njye nande? Usanze tudahagararanye hariya usanze. Ase ubundi byagenze gute? Akagishe bwa 200 nabukurura. Kurura, baby, kurura niyo, kurura turebe. Umva muri. Ako disi muranakundana aba bavandimwe. None buriya waranyica. Ase sister, waretse ibintu man, ibintu bitari byiza man, sister. Muri byo gushwana. Ariko sister, waretse basi gushwana mukampa inkuru, ubundi byagenze gute? Erega twe baduhamagaye. Wowe nakubwiye. Mu kanya murabona n'abandi banyamakuru baje da. Ase mwatubwiye man? Sohoka. Ntabwo nagenda nshaka inkuru, abantu bazicare tutarabahaye amakuru. Ihangane. Ese ubu ababyeyi banyu ntibabimenya? Ubu ni ngombwa. Mumbwize uko. Ntabwo bikureba wowe, si wowe ushinzwe kumenya iyi ndero zo mu rugo aha nta. Ako disi muranasa yuko koko muravugana. We ntabwo uri umuhungu. Ase man, ubundi nge mumpe inkuru neza. Ni ikihe kibazo? None se ni ikihe kibazo? Ubundi hagati yanyu ni Akazi wanuza niba uri kumutwara wowe uri iki? Ese kumurwanira mufana? Njye nande? Ndabona batuje. Ahubwo baba bagiye turebye neza urabona kuduhumura neza. twapfana iki? Maze neza urengere n'uyu musego wawe ko hari ikintu twapfa cyangwa twapfa. Tutse umuntu w'umugabo ngo ni umusego. Bahise bica we, aranyica, baranyica. Nijye bishe none. Kameramani yayerekana nsereza ngo ndi marinete, noneho barayakuramo barayicara nayo. Ase mwambwiye mani byagenze gute? Byagenze bite? Ahantu bwisanzure bigenze gute? Njye umva baby, njye nari nje kukureba, sibyo? Nuko nari nsanzwe ntahari. Se mese mwambwiye. Wishingishije. Oya, Sohoka, sohoka, wowe uri Minisita, mwambwiye mani byagenze gute? Ni iwacu. Kuza Iw'abantu. none se Ni iwanyu hakaba n'iwacu. Ntabwo naza ari bugedaka ubaye uburenganzira so wowe warubara. None se ntabwo naza gushaka ngo Navuze ngo mpagutegerereze? sohoka. Ase mani mwambwiye mani. Navuze ngo Nyine uhuye n'ikibazo. Uranyirukanye. Navuze. Ase ndabona njyewe uno mutipe binamushimishije ari guseka. Kameramani, aka kantu wakazuminze. Abanyarwanda, oya sister, windeba nabi mani, ngenda kwishakira inkuru. Njye ntabwo ndi guseka. Njyewe nyibwira mani. Ariko ntabwo ndi guseka. Njyewe ni umuntu wanyu wa hafi. Ase reba ariko ukuntu umwana Wera, ikintu kimwe ndi kukubaza. Njyewe Hamagawe ni inshuti yanyu ya hafi yampaye amakuru, irambwira ati hano hari Ngenda umuntu. mfukamye basi. Washaka. Se ase wanyumvishe sister, Mani, sohoka. waretse gukomeza Amazi ibintu. Ase sister, umva. Jya unavugira hasi aho bigeze, ubundi uba ushaka iki? Ase meke wababwiye bakambwira uko byagenze mani, ubu byatangiye gute? Ase mani, muri gupfa iki? Have tica umuntu. Ase mani, have sister, have ujya umenya ko ari umuryango wawe mani. Urabona ahantu hahanda. Akira n'urukweto rwawe wambaye, dore n'urukweto rwawe wambaye. Mani bro, we byagenze we asanze muri gukora iki ubundi? Asanze baye. Mureke kurwana, We mureke rwose kurwana. ntamushinguye. Se sister, mwana mwampaye amakuru, mwambwiye ukuntu ibintu bimeze. Ubundi byatangiye gute? Ese ubundi byatangiye gute? Ase wabanje ugatuza sister wanjye, wabanje ugatuza. Ubundi byagenze gukenyera igitenge si ibintu, gukenyera igitenge si ibintu bisanzwe bundi. Oya baby, please. Mutoyi, ndakubwiye ibyo. Ihangane, sibyo? By'ibitenge se muri kubivuga? Ase yasanze mwabikurikiranye se? Sibyo, mbabarira. Yasanze mwabikurikiranye. Oya se, oya se, mutaza kugwa muri iyi base, reka nyibakuriye mu nzira. Yasanze mwabikurikiranye mese mwamaye. Urabona batambaye. Ubu se mwambaye inkuru mwana? Ko kuba yambaye igitenge nta kintu. Mbese umuntu wese w'umukobwa ntiyakambara igitenge? Mureke gushwana, baby, mureke gushwana, sibyo? Uburenganzira bwo kwambara Ihangane. icyo ushaka hano muri uru Rwanda. Sister, umva se. Se mani, wowe uri wa wambaye inkuru mani, wambaye inkuru mani. Ase mani wambwiye. Ase sister mani, ni wowe uko wabwira mani umuvandimwe wawe mutoya? Mbwira, nkubwiye iki se? Njyana. Kameramani, twagiye. Ako se mani, umutipe ari kugusaba imbabazi. Oya baby. Ako se mani. Ihangane, sibyo? Mbabarira, please, kandi. Mani mwakumvikanye mani. Reba umwana mwiza nk'uwo nguwo urimo kuriza mu muhanda. Mani, reba ukuntu abaturanyi banyu bashungereye kwera. Mbabarira, mbabarira Mani, kandi. ibintu ni by'uko. Ihangane mubwire baby, sibyo? Ihangane. Nese mani mwambwiye kwera. Mbabarira. Kamerama, wakegeye hino ariko. Mbabarira. Ase mese ubundi byagenze gute? Umunsi ntuzongere kuza Please, no ndakumva. kundeba. Byagenze gute Baby, mese? mbabarira, sibyo? Reba ukuntu uno mwana ari mwiza ariko. Mbabarira baby, mbabarira. Njye ni imbabazi Ase mani mwambwiye. Nari nje kureba muri Ese ubundi byagenze gute sister wanjye? Nta n'isoni, warifata ukaryamana na murumuna wanjye. Njye nari Baryamanye. Ese uriya ni murumuna wawe cyangwa ni mukuru wawe? Ni mukuru wanjye, mvaho. Baby, please. Usanze baryamanye. Please, sibyo? Ndabona na mukuru wawe byamurenze. Umva ase ubundi yasanze se koko muryamanye? Oya mani, njye kudakwita imbwa byoroha umusega. Njye nimureke nkureke ikintu gikorera. Ase ubu muje kwiteza n'abaturanyi bawe? Wasubiye mu rugo. Sister, wambwiye ukuntu uri mwiza. Mukuru wanjye. Ako se ubundi byagenze gute? Byagenze gute ubundi? Utamufata se wambwa, utamufata. Sister, uri gukoresha Utamufata. amagambo mabi ariko sister, ubundi byagenze gute? Uri gushibya ibintu, ku bintu uri gushinjwa. Nshaka kumvikana nawe. Ku bintu uri gushinjwa byagenze gute? Ceceka wambwa. Ariko murebe ukuntu n'abaturanyi banyu bahuriye bose hejuru y'amafuti yanyu si Nta ubundi. nubwo yakitegereza. Ngureke iyi mbwa yo nkunga inagutera inda y'impanga yakwihakaraba ukurakenera. Eh, ko mwaryamanye se kandagira. Karyamira inzoka wambwa akazi wongera wavanye. Cyarenze umufana. Ndabona aho bukera ari njyewe uri buze kubazwa ari nitwa ndi umunyamakuru. Ase mesiye wambwiye ako mufite n'umusheri w'umusitari. Ikurure. Ikurure baby. Please, sibyo? Ihangane, ihangane. Ase sister, Nta kibazo. ese mani mwambwiye ubundi byagenze gute kugira ngo isitori yose ijye kugera aha hantu hangana gutya? Koko ye yasanze irimo koko byanyabyo? Wayibonye yasaga ite? Ese wamuretse agapfa, wamubera ukamureka agapfa. Oya nawe genda pe. Wenyine wambwa. Oya we, oya we sister, ubundi waje tukigendera wabaretse. Ihangane. Ese ubundi ko umwana arimo arabacika? Ase wowe kuri mukuru wamuretse ko ukareka Ndetse wowe wabonye mudangamano wanjye se njye ni mu murenge. Umva nyine, haya wowe mureke. Ase mister, mwambwiye kwe. Ubundi igikorwa cyatangiye gute? Hano hari umuntu waguhamagaye. Nahawe inkuru ngomba kuzifatira ku gihe, abakunzi bacu bakazibonera ku gihe. Abakunzi ba Mugisha TV Show, mugomba kujya mubona amakuru yose, tugomba guhora tuyahiga, niko gahunda igomba kumera. Ase ubu uri gutuka umugabo ukunda gutyo ngo ni umugabo mbwa? Yampaye inka ndapfuye, barakishe. Ariko ndabona mwatuje, noneho mwanyibwira ukuntu byatangiye. Ubundi byatangiye gute? Siko komesiye sibyo? Ntabwo yakumva. Kurwana gutyo ntabwo ari byiza. Waje urabanza. Reba n'abakecuru baje. Kamerama, ubu bari kubona abantu babari inyuma bose. Sibyo? Yego nibareba, ariko ni ukwiteza abantu mana. Oya nawe genda genda. Aha. Noneho watuje. Sibyo watuje. Abanza ubwira nimba watuje. Ase wowe wagiye ukaba umuretse wowe. Aho ujya wagenda. Ubundi wamwibwiriza. Ugira ngo gusambye umunota uyu umwe wowe. Waretse. Wowe wabaretse wowe ukizeye. Wowe urareka abantu basigare barwana wowe. Wowe bareke induru zirashira nuko wagenda. Biraza kurangira neza na leta. Wowe birashira n'ugenda. Biriya byashize n'ugenda. Ese waje twigendera wabihoreye. Rekana n'abasore. Kamera bamfatira uwo mukobwa mwana, ureke abana basigare barwana. Babe babyumvikana, mumbwire ukuntu mwabikurikiranye ariko. Niko bamaye inkuru ngo mwabikurikiranye. Byari bimeze bite? Ako se mani nabuze naho njya nahomva. Ase sita wambwiye mani waretse imijinya. Yari bifu dufitanye mani. Wowe urashaka kumenya iki? Ndashaka kumenya uko byatangiye nyine. Ese umuvandimwe wari kugushinja ngo yasanze wambaye igitenge ngo muri kubikurikirana na chéri we. Kureba amabuye. Kameramani rero ubona. Oya oya. Ase mani ubundi murakundana bya nyabyo. Oya baby reka. Ako sha muranakundana nuko Imana akabavandimwe. Baba yawe akabyara we. Yanibereye marinete. Baramugabanya. Mujyane mumanuke neza. Ubundi se wowe wabiteye wambwa. Jye sinabiteye gute. Si wowe wabiteye. Wabanje kumva. Mani mureke njye mutahane tujye mu rugo. Ayi nka baranyishe rinete bazikuye mu kamerama. Karinjye bari gukubita nkaho ari njye wakoze icyaha. Kimwe njye mureke. Urabona ko agishaka kurwana. Urabona ko uyu mubebi sister yewe urambaza iki mani? Yewe urambaza iki? Warwanye na chéri wawe. Niko warwanye na chéri wawe. Warwanye na chéri wawe. Mwaretse mani kwiteza abanyamuhanda. Reba nk'ukuntu muba muri kwiteza abanyamuhanda n'ukuri. Abantu b'abavandimwe kweli nta soni. Ubundi byagenze gute? Siko njye ukurura mwana. Reba ukuntu abanyamuhanda bose babashungereye. Kemaye nka data ibintu bikomeje kugorana. Mutuwe mubikora. Mureke mubigenza mute. Ngo mutware neza urabiko mutware. Mense none se mani mwambuye. Yanze kugenda neza ngiye kamujyane mu buryo bwa. Ase sister mani ko wigize nk'umuntu wasinze. Kamubona wabangutse. Ibatinze ari nyamusunika bishowe wavuga. Se mani kubundi atukana n'ibitutsi bibi kweli. Sibyo. Je nagusabye kuva kare. Reka sinumva ngo ibyo bintu ni sawa. Ase mwahaye undi mwana imbabazi. Nimba babikurikiranye si ubwa mbere bari babikora. Baranyica. Uyu mukobwa ko ari na muremure nsumba mba nabuze n'ibyo mvuga. Ay. Niko ase sister mani mwambwiye kweli. Mani mwimusohora. Bakwiyungiyeho nyine. Abavandimwe bakiyungiyeho. Bikomeza kuduteza imvururu. Ese narabonye ko mwabikoze. Kameramani rwose. Turashaka amakuru ku ngufu. Yashatse wowe ngwino. Njye ndi kubasaba imbabazi sibyo? Ese mwakumvikana. Ese mani. Njye ndapfukamye basi. Wakoze iki nyaka cyangwa? Sibyo? Mbabarira njye ndi gusaba imbabazi sibyo? Urashaka iki se basi? Tuvuganye nawe kujugunya. Urashaka iki? Ese mani waretse mani gusohora chéri wawe gutyo ma. Njye mbasaba imbabazi sibyo? Oya. Sibyo? Babarira umbwire ngo Ase wamwumvishe sister, wamwumvishe sinabafashije kubazana, naho nabafashije kubazana. Cameraman, urebe ko banyiciye. Baby, please, sibyo? Ase wamwumvishe? Sibyo, mbabarira. Wamwumvishe iyo siporo? Oya. Uretse gato turye siporo. Cameraman, gato turye siporo. Ugarutse hano. Uyu ni sheri yanjye, reka musabe. Ndarwaye ariko noneho byi Baby, waretse. Cameraman, yewe icyo nshaka ni ukumuha amakuru meza kugira ngo We wazanye n'izo kamera. Urashaka nkora iki? Ako si kamera yanjye batwaye iki? Nawe ubwanyu murenda kwicara muguhukana. Kamera yanjye batwaye iki kwe? Mana, amazi ngiye nzamena ku bantu mwereke mbuhage. Oya se, wajya ureka umuzinga. Ase nimba ubashyigikiye nk'umuvandimwe wawe, mubabarire. Bw'amafaranga yasenyere wagira ngo Mbabarira, sibyo, mbabarira. Ndekura nawe utongera kunkoraho. Sibyo, mbabarira, mbabarira. Aye, Sibyo, mbabarira. komeje kugorana. Ase sister, wakumvishije basi sheri wawe. Wasohora ruriya runyamakuru. Uri kumbaza iki? Uri kumbaza iki? Sandrine, umva ariko. Ikindi gihe nitwa Sara, ntiwongeye kunyihamagazwa Sandrine. Yahinduye amazina, witwa Sandrine, uruhindura icyo amazina. Amazina yanjye twagize. Baranyishe. Ako sister, mani mwagiye mureka ibintu by'umutima mubi we. Ubwo se mwaretse umutima mubi? Mwambwiye ukuntu byatangiye basi. Ewe, ugiye kumwemba tudahari. Nawe sohoka. Sohoka Sara. Ase mwamwumvishije umuhuza? Ushaka inkuru urarera agenda ziguhe zose, byatangiye hano. Mwabikoze se basi? Mwabikoze? Ah, Mister, wambwiye mani. Ase koko wabikoze se? Waciye uriya mwana inyuma? Mani, wamuciye inyuma se? Kameramani, nizere ko turi kumwe. Oya. Ase mani bro. Mani, biriya bintu kuki Uragira ngo wabikurikirana? usobanurire iki? Nyine Uragira ngo nsobanurira usobanurire nyine, none se urabona abana barenda Hari icyo utabonye kwicana hariya se? mburengeye kwifatira Okay, amakuru. genda ubasange Siko umuntu ubabwire. nahawe ariko Umva, umuntu genda wampaye amakuru genda ubasange ko muri ubabwire. kurwana, sibyo? Okay, genda ubabwire. Genda Nasanze ubasange. n'abaturanyi banyu Okay, genda ubasange ubabwire baguhereze amakuru, njye nta makuru mfite. Nigeze ni umwe muri bo uguhamagaye se? Oya, ntabwo ari we. Sandrine Oya. cyangwa ni Sandra? Ah, Mani, mbabarira. ushatse wampa inkuru nyamara. Wakwisubira rero ukagenda se. Ase bro, mani, Ugiye ko no wahindutse. kunkurikirana. Oya, ntabwo ari ubwo. Ugiye no kunkurikirana se? Ko wahindutse Ah, mani. ihangane bana. Abakobwa babiri icyarimwe mwa. Ihangane. Eh? Ase Bahari urashaka- umbwize ukuri. Uragira ngo bigende ute? Wasubiyeyo. Nsubireyo gukora iki se ko mani ngomba Mbese kuvugana nawe? Okay, genda ugende baguhereze. Njye nabo ndasubirayo. Ntabwo njye nshira ntabwo nashirayo. Okay, narebe ikomeza. Wowe Mbese banza uri umbwire kunkurikirana? ubundi byatangiye gute? Ndamwihorera. Si mani bro, mani waretse ibintu mani by'ubuvu. Siko bari abana bakubitana bakanicana mani. Siko abana bakubitana bakicana. Okay, ibyo ngibyo genda ubibabaze. Turebe ko atari Sandra Ibyo ngibyo genda uri kuguhamagara. Zana ubibabaze. turebe ko atari Oya, we. Ibyo genda ubibabaze, ntabwo ari njye Aya, ubibabaze. Si- Dore reba n'ubu ngubu abaturanyi baracyashungereye. Biriya ni ibyabo, barekane nabo, we komeza, sibyo? Mbese urabasize abana basigare bicara Okay, hejuru yawe. oya, bariya ni abavandimwe. Ase yasanze murimo murakora iki nyine n'abo bavandimwe? Uratekereza nari ndi gukora iki? Ibyo numvishe nyine nawe urabizi. Ibiki? Ibyo numvishe. Ibiki? Bavuga ko wari uri gukora. Aya, reka, reka. Ako bro, nawe urabizi witirengagiza. Ase urashaka urankora iki? Njye ndagira ngo umpe Ushaka inkuru nkora y'ibyo bagusanzemo basi. N'abadukurikira Ni ibiki nabo bansanzemo? ubamara Hari icyo wabonye hariya impungenge. se? Waje hari icyo wasanze turimo njye nabo. Njye nawe ngushinjije naje nsanga muri bo muratongana. Okay. Wa batatu banarwana None se- banangurutse okay, hasi none- banamvunnye. Kuba rero utazi aho Ubona uko ibintu nihangana. byahereye. Niyo mpamvu nanjye ngomba gucukumbura nkamenya ngo byatangiye gute. Nkamenya n'uburyo wenda ndibubwire abantu nti wenda ibintu nasanze byatangiye gutya Okay, na gutya. Ase bro, mani wajya ureka ibintu nk'ibyo mani. Wambabarira. Reka nawe nakuba Ese inyuma nawe njyewe utaramara kuba inkuru neza. Inkuru se ndayiguhereza byakumarira iki se? Inkuru irakumarira iki? Ubanza wabyishimiye, ndabona Inkuru n'akanyamuneza kamerama uri Wowe ibyo kumubona. ni ibyawe bana. Ase mani wambwira ko abaniga n'ubundi bafite direde ngo barakemangwa. Ase mani bro. Uri kumva reka. Kameramani wamubonye? Wari uzi ko kameramani ari inshuti yawe se ari buyikureho? Ntabwo ayikuraho, turi mu kazi bro. Okay, nimba Wowe okay, nimba tubwire muri ma. mu kazi, ibyo ni ibyanyu. Njye ntabwo bindeba. Sha izi Sibyo? ngo iki kamerama? Kariya kanyomoro uhuye si Sandra, Sandrine. Njye reka nkureke bana. Ego mana, oya sha. Kamerama wowe gusa nkubona inyuma yanjye. Mbese uragira ngo mbigeze? Byari bimeze bite se? Byari bimeze bite? Ibiki se byari? Oya sha, tumara impungenge. Njye ndashaka ni ibiki se uri kubona uvuga ngo Nyine wowe tumara impungenge utubwire uko ubuntu ibintu nawe byari nawe bimeze. nk'umunyamakuru ugiye kuntesha umutwe. Njyewe ntabwo ari ukugutesha umutwe. Rero kubona abana b'abakobwa reba ukuntu ari beza ariko. Okay. Ah bro, uryana neza. Umva nkureka. Sha mani uzi kureba. Ah, ni ukuri. Mani wowe yawe ikahagarara umbwize ukuri. Turi behind n'ubundi ntabwo bari kubireba, sibyo? Wowe mbwira, ifate nk'aho turi Ibyo ni behind the ibyabo. scene, wenda ntahari Bikumarira nk'umunyamakuru. iki? Nyine Ya, nyine mbimenye, menye uko wenda barwanye bapfukura. Asa cameraman urimo wajya kuzuminga ukababaza. umukapo. Wowe genda ujye kubabaza, ntabwo ari njye ujya kuza kubaza. Oya, Sibyo, bara ni oya, man, bro, abavandimwe, man, ugomba nabaretse kumva werekana nabyo ni ibyabo. Erega n'ubu ngubu nabo ngiye gusubirayo nongere mbabaze Okay, amakuru neza, genda ujye twumve fresh. kubabaza rero. Genda ujye kubabaza, njye ibyo Ah, ntabwo bro. bindeba abantu. Ntabwo Oya, bindeba kabisa. ugomba kumpa Aho inkuru ibyo ntabwo fresh. nta nkuru ndi buguhe. Ndayiguhereza se ngo ikumarire iki? Uranyishyura se? Njye se nishyura amakuru kugira ngo bigende gute? None se? Kandi inkuru ari inkuru, ubu Okay, se abanyamakuru kubizi barishyura? Ibyo ni ibyawe. Tuba turi guhiga ubuzima natwe, bro, turi mu kazi. Ahubwo Niba umuntu yampamagaye, uri kubona ukuntu naje nambaye Reka nikomereze, nk'ikigori. umva, reka nikomereze, Waza noneho reka kumbaza. n'imvura yaguye. Reka nikomereze, Eba reka no gushyiraho noneho Reka eba. nikomereze, ureke kumbaza ibintu nk'ibyo ngibyo. Bro, Sibyo? man, wambwiye. Wikomereze akazi kawe, nanjye nikomereze ibyanjye nigiriyemo. Biriya ni Bro, wenda iby'abavandimwe sinyumve bawe. nko kukwinjirira, ariko se buretse mukureho n'akano kantu katakurya n'agasuri. Bro, usibye wenda kuvuga ngo wenda naba ndimo no kukwinjirira, wambwije ukuri, Imana. Okay, ushaka ko nkubwiza ukuri? Ushaka ko nkubwiza ukuri? Genda shika kubwiza ukuri n'abantu badukurikirana, bakunda n'ibikorwa dukora mbese umunsi ku munsi. Babwiza Nari ukuri. ngiye kureba chérie wanjye, nsanga ntawe uhari, murumuna we arahansanga, agira ngo wenda hari ibindi bintu wenda hari. Kandi we avuga ngo yaje asanga mukuru we yambaye igitenge. Okay, none ntari mu rugo se? Kwambara igitenge ni ibintu bya danger, ntabwo ari ibintu bya Ariko hatari. nyine we hari Sibyo? ukuntu wenda we aba amuzi, akavuga ati umuvandimwe ashobora kuba yagize ati uri mukuru babikurikiranye. Oya, ntabwo ari uko bimeze rero. Noneho Uko tubifate nk'aho umuvandimwe yibeshye. Okay, yibeshye. Ese ubundi yasanze wicaye muri salo cyangwa wicaye hanze? Se uyu muntu aje nategerereza umuntu hanze? Sinagombaga kumutegerereza mu nzu. Koko. Iyo umuntu aje gutegereza Ariko ikintu ari hari kumva ikibazo. mbyizeye. Nimba utabyizeye, genda ushaka baguhereza aya makuru wizeye, aba ari bujya ku Numva ntarimo ndabyizera, ariko reka mbyizere nimba ari uko ubimbwiye, ntarimo reka mbyizere. Ariko gusa ntabwo ngiye birangiriye ahantu nemeye nasaye. Genda ujye kubabaza. Ubu ngiye kugenda njya no kubaza na bari abavandimwe banjye. Okay, nta Ariko nyamara ushaka wampa inkuru neza, bro. Gusa ni iki ntakubwiye aho ngaho? Hari icyo nakubwiye se mu byo washakaga kose? Sawa, kanyine nabo njye kumva wagwani. Sawa. Ntaribi, ugira umunsi mwiza, reka nkurekure wikomereze. Banyarwanda, dore amakuru duhaye nubwo tuzuye, ariko nta kindi twabirenzaho tu. Ubwo reka asiko uri kugenda utabishaka, hari ikindi kintu usigaje kikumbwira? Mani bro, wizunguze umutwe, bro, hari ikindi kintu wumva wambwira? Sipa kangiye kubazana bari abakobwa numva ibyo ari byo rwose. Banyarwanda, banyarwandakazi, bantu bakunda Mugisha TV Show, ni ibisanzwe kubaha show. Mami kuseka karitsiye zanyu, bari abana baba bari mu biki? Niko ubu rero twagiye sasa noneho no kumva ikibazo cya bari abakobwa. Twagiye, cameraman nkurikira, uko mubibona turimo turajyayo, tugiye kubareba nabo twumva ibyabo. Ikigaragara cyo umutipe we aragira ati ngewe yasanze muri salo, ariko wenda wabona uriya mu baby hari ukundi kuntu azi chérie wiwe, ntawamenya. Reka tugereyo turebe abana b'abakobwa barimo. Barimo aho ngaho. Ariko menya nawe. Ndabona hanafunguye, mwababonye bagenda? Njye nababonye hariya bari. Hariya cyangwa hariya? Hariya. Bamanutse. Kuri ruriya rugo rwo hepfo. Banyarwanda, banyarwandakazi, nk'uko mubibona rero aba bantu nabo bari kuncanga. Reka ninjiremo imbere kwanza, ndabona hano hafunguye. Ikigaragara cyo rero abakobwa bacu dushobora kuba tubabuze pe, nta barimo hano, ariko se ntahe ntayatohoje neza fresh, ndahaguma. Cameraman, ndarindira, ave mbabarira, ndarindira, reka mbe nisuhuriza n'abantu. Ndasuhuza aba diaspora, ndasuhuza abantu bose muri rusange bakunda Mugisha TV Show. Nk'ibisanzwe ni ukubahera amakuru ku gihe, kuko mubonye ibintu bibaye hano, barankubise, barantegaguye, natakaga ngo ndwaye amaso, noneho bari banayakuyemo. Amarama ko mbona uri guseka, mbona kiriya cyana ngo wagishakaga, kiriya gitomati ngo bita Sandirina, ubu muri mani zaguha uwawe. Abakunzi bacu rero, nk'ibisanzwe impamvu ndi kubaha ikiganiro nicaye, ndananiwe. Muba mwabibonye ukuntu tuba twiriwe twirukankana n'abantu, ntabwo biba bitworoheye pe. Mboneraho no kubashimira kuba mudukunda, mukunda n'ibikorwa dukora. Mujye mukomeza mudukurikirane rwose, kandi mujye mwibuka gukora subscribe, comment and share. Nk'ibisanzwe rero nakagaruka kandi n'umukobwa wanyu Mutoni Diane. Ciao ciao.